gutega undi ugutwi kw'impuhwe bivuze iki? Abahanga mu mitekerereze ya muntu bavuga ko impuhwe ari amarangamutima azamurwa no kugira aho uhura n'ububabare bw'undi, maze ukiyumvamo guhatirwa kwisanisha nawe muri ibyo bibi mu nzira yo kumufasha koroherwa n'umutwaro umutsikamiye. Gutega undi ugutwi kw'impuhwe ari byo bita muri rw'icyongereza compassionate listening, bisobanura ubushobozi bwo guhubabaye umwanya ukumva umubabaro cyangwa agahinda kamutsikamiye, bityo gahoro gahoro uburemere bwako bukagenda bworoha ku bitugu bye. Mu gutega amatwi no kumva umubabaro w'undi mu buryo bwo kumwakira butamucira urubanza, ni intambwe ikomeye mu kumufasha gukira ibikomere cyangwa umubabaro binyuze mu kwitekerezaho. Kugira ngo ube umuntu urangwa n'impuhwe no gutega abandi amatwi, ugomba kubanza kugira ubushake bwo kwigizaho ibitekerezo biguhatiriza gushyira ku munzani ibyo ubwirwa cyangwa gucira abandi urubanza. Bisaba bwa bushake mvamutima bwo kwiyumvishamo ibyo undi ari kunyuramo butabogamye. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri. Aha uri ni ku ishuri.